Ni nuko n'ubundi dutangiye agafilime kacu bakise ngo ni Urukundo rw'ivampire. Njye basobanurira isano cita dutongere mu bitaro. Hari umusore mwiza uhari, hari umukobwa wamuciyeho w'umuganga amumenera amarinete. Hey! Agakobwa keza kamennye amarinete y'umusore waje mu bitaro kwaka akazi. Uyu musore yaje kwaka akazi ko kwa muganga. Umusore kiza yabonye amaraso, nyagasani! Umusore akibona amaraso yahise ahinduka amaso. Bundi twe tuzi ko amavampire iyo abonye amaraso ahita ahinduka amaso, agahita arya abantu. Bisobanuye ko umusore ari ikivampire. Dore umusore yahindutse. Kumva umusore nawe kuba ikivampire wanze bitamushimisha, yaraje n'umujinya yamena ikirahure hano. Umusore kuba ikivampire ubanze bitamushimisha nawe. Kumva umusore ari kubaga umuntu, yabonye amaraso ahita ahinduka ikivampire. Hey! Ari kumwe n'abandi baganga. Umusore yarahindutse, abandi baganga bayoberwa ibyo ari byo, ntabwo bamubonye, ahita acika. Umusore yaraje kuba ivampire ubanze nawe bitamushimisha, yaraje anywa imiti ituma byibura agabanya ubukana n'uburakare bwo guhinduka ikivampire. Kumbi disi umusore ubanze nawe kuba ikivampire bitamunezeza. Bundi vampire iyo ibonye amaraso ihita irya abantu. Rero umusore ari kugerageza kwikontorora kugira ngo atagira uwo abangamira cyangwa se ngo yangiza. Kumbi dore yicanye na ka gakobwa. Bose ni abaganga. Umusore ahora asusumira, kuba uruvampire ntabwo bimunezeza. Kariya gakobwa karamureba, karamukunda shawe. Kumva umusore arara amajoro arwanya andi mavampire we kugira ngo atica abantu. Umusore arara arwana n'ibindi vampire kugira ngo arinde abaturage basinzira amahoro, ibivampire kugira bitica abantu. Kumbe hano ni mu bitaro by'abasazi. Kumbe umusore akora mu bitaro by'abasazi. Hano hari umusazi wari wasaze. Umusore abona amaraso, hey! Abona amaraso, umusore agiye guhinduka ikivampire imbere y'amaso yabo. Agakobwa byaragacanze. Hey! Umusazi yabaze umusore ku itama. Umusore, hey! Agakobwa, reka turebe. Umusore arabyanga. Ivampire iyo yibaze ahantu yibaze hahita hiteranya. Umusore yarihuse kugira ngo batayibona yuko ari ikivampire nyine, hahita hisubiranya hakiteranya nk'uko hari hameze. Rero yaraje asigaho umuti, niba ari umuti nyabaki asize. Umusore tubonye asigaho umuti. Hey! Iyo atinda gake hari guhita yiteranya. Niba hiteranyije simbizi, bahita bemenya ko ari ikivampire. Ngo bize ka gakobwa karamukunda. Reka turebe chéri yakuyeho niba umusore, reka turebe. Kuma umusore yidoze kugira ngo atiteranye, uruhu rwahita rwifatanya hakongera akamera nk'uko yari hameze, akabyara agacanza. Se uriya musore, umusore agenda abaseka: "Murabaswa sha, murabaswa." Kuma umusore yagiye abaseka kuko we kwiteranya ni amasegonda makeya, ariko yidoze kugira ngo atiteranye bakamuvumbura ko ari ikivampire. Agakobwa karamukunda disi, karamuganiriza, kaba kasinze, yari yagasohokanye. Bose ni abaganga, kataragwa aragasama. Ariko umusobanuzi muri kumva ni Sano Cita, ntacyo natazabazanira kuri YouTube channel ni Impeshyi Videos. Tayari hari aho abaganga baba barara, ni mu bitaro by'abasazi. Hari uwari wasaze, abaganga bakangutse. Umukobwa yabonye ku itama ry'umusore yiteranyije, yagize ngo ari kurota. Ndi kureba neza cyangwa? Nyagasani, itama ry'umusore ryiteranyije kandi baraye bamubaze. Ibaze umuntu muzima, ni gute itama rye ryakiteranya? Kuba umusore ni uruvampire. Umusore yaje kureba asanga agakobwa kamusigiye igipfuko ngo aze kwipfuka, kazi ko hahandi hakiriho inkovu. Umusore nawe yarumiwe, burya yikoze yumva yiteranyije, aka karaye kabitekerezaho. Nyagasani, burya itama rye ni rizima, karumiwe. Mu gitondo umukobwa yaje kwesanga arebe niba ibyo yabonye ari ibyo. Gukuraho igifuko nawe yarumiwe, itama ryiteranyije. Karisetse nako katekereje ko kasaze, ati: "Umuntu bamubaze ndeba none itama ryiteranyije, ibi bintu ntabwo byashoboka ku muntu muzima." Bundi ahita hazaho inkovu. Umusore disi hano bari kumuha raporo kuri phone yuko umusazi atorotse ibitaro. Ni Indera, umusazi yatorotse we. Umusazi bagiye kumugoga. Umusore turamuzi n'ikivampire we, kandi amavampire agira imbaraga. Umusore yasu agitabara umusazi baramugonze. Umusore baramugonze. Ibaze kugonga ivampire! Turabizi amavampire arakara vuba, ubwo bivuze ko umusore agiye guhinduka. Hey! Umusore. Umusore yahindutse uruvampire twese tubireba. Wowe uri kumva ijwi rya Sano Cito ubireba, n'umukobwa yarabyiboneye ku musore uruvampire. Dore isura, dore n'inzara zaraje nyagasani, n'amaso arahinduka nyagasani. Yahindutse uruvampire, umukobwa abireba n'amaso y'abiri. Kumbi ntibyatinze, agakobwa kare kabonye ku musore ikivampire. Kumva umusore yongeye yisubizaho rwa rupfuko, bisobanuye ko umusore yibagije umukobwa. Amavampire yibagiza abantu. Yibagije umukobwa ko ari ikivampire, ahita yongeye yishyiraho urupfuko kugira ngo agakobwa gahore kibuka bya bindi yuko bamubaze gusa, ntiyibuke ko ari ikivampire. Akadisi karakangutse, kamukoraho: "Chéri, ndagukunda rata, niyo abandi bose baduteranye." Ni kazi ko ari ikivampire. Umusore yibagije umukobwa. Mugenzi w'umukobwa bari kuganira disi, hey. Kumva agakobwa k'inshuti y'uriya mukobwa bibagije ko ntabwo bakibagije, ko karabibonye ko ku itama ry'umusore yiteranyije, karumirwa. Karumiwe. Hey, aka niko bibagije disi: "Chéri rata, ndagukunda." Dore urukundo mw'abantu mwakundanye. Mu Rwanda ho niho bagira urukundo rwo guterana ingumi. Sinabonye hari umugore ukubita umugabo kumbi disi yagakoze ku itama. Ese usanze ndi vampire wabyakira ute? Wimbeshya, ntabwo waba ivampire chéri. Disi ntabwo kabyizera. Gatashye, umukobwa atoshye agicana itara nyagasani, ahindukiye umukobwa yatewe n'uruvampire. Umukobwa yatewe kuma, umusore yaje gutabara. Niwatera chéri mari, niwatera chéri mari. Umusore yaje gutabara, umusore yaje gutabara. Kiki mugeri kigoryi, ntago uraza gutera chéri mari nyagasani. Ni uruvampire, urugabo rwaje ni uruvampire. Murabizi amavampire agira ingufu, ubwo birasaba ko umusore nahinduka ikivampire we. करीब जो हो Urugabo, dore urusura, dore ikivampire we, dore urusura. Umukobwa arabireba, ahita abona ko amavampire abaho. Nabizi ko chéri nawe ari ivampire. Kuma umusore yatangiye guhinduka, agakobwa kamureba we. Umusore yatangiye guhinduka, yatewe. Umukobwa yari yatewe n'urugabo rw'uruvampire rushaka kumwica. Umusore kuza gutabara, तुम्हें nawe yatangiye guhindukamo, agakobwa kabireba disi. Urugabo n'uruvampire, arimo ararurwanya umusore. Yo, dore umusore nawe yatangiye guhinduka we. Umusore yahindutse imbere y'amaso y'umukobwa. Urugabo rwaramufashe, rwaramufashe urugabo. Umusore yahindutse uruvampire nawe disi. Yo, gakobwa ku gikuta, gakobwa bagakubise ku gikuta disi. Yo, uruvampire rwagakubise ku gikuta. Yo, umusore agiye kwataka ikigoryi, kumbi cyacitse. Yo, agakobwa chéri we. Umukobwa arabibonye ko umusore ari ikivampire. Se agiye gukora iki umukobwa? Ntibitinda ibyo ngibyo, n'ubundi ni abaganga, kumuvura ni amasegonda, barakavuye disi. Agakobwa kagiye gukora iki? Ese karamwemera cyangwa kagiye kumwanga? Karaye kabibonye ko ari ivampire. Umusore rata ndakwikundira, kahisemo kumukunda disi. Yo, karamuhobeye. Mwubwira ati reba igice cya kabiri cya filime Urukundo rw'Ivampire. Ni sano nshuti wabasobanuraga aka gafilime. Igice cya kabiri bizaba byagoranye. Dusubire ubutaha nkusubize mu isi y'ibyishimo. Wowe kandi subscribe niba uri mushya, ubutaha igice cya kabiri nikihagera uzahita ubimenya. Kandi ikindi, nkufitiye byinshi byiza biri gutegurwa. Sleepless Beats.